I was just, the other time I went in the office of UN Shearer, then they sent me to this year for training, and they asked me to come here, so I was coming for training. Remove the shoes? Yes, I will remove them. Yes, you're welcome. How can I help you? I'm a new student. You're most welcome. You have a seat. The first thing is you are going to start pedaling the machine. Okay? Okay. Then, you hold this one. Then you wheel it. Uh-huh. When this one is going, make sure your leg has to work. Do it slowly, okay? Like this. Don't hold it here. Yeah? Yeah. Let me show you how to fix the thread. You connect here. Then you reach to this. Mutima wanjure merewe. Yonjeza onumva na shobewe. Makambata washaku sobanura hari shoti mwegusa ungiraho yambiye kwibyo nzakenera byose kuyamaze kubyishurira ikiguzi naho byasa nkaho bitinze gusohora yewe mutima ntuzamushidikanyeho uzatuze utegereze uwiteka niwibwire iby'ubupfapfa ngo umuveho nayindi shuti wabo ni meze nkawe ibyo yakubwiye azabisoza uzavuge hose kwari uwo kwizerwa ko nawamwingiye wakozwe n'isoni ko nayindi shuti meze nka Yesu niwe byiringiro bidakoze isoni uzavuge hose kwari uwo kwizerwa ko nawamwingiye wakozwe n'isoni ko nayindi shuti meze nka Yesu niwe byiringiro bidakoze isoni kugeraho umwishimo benishubuye nzira duhamagara izina rye bise nkaho ari kure yewe mutima uzamirizwe n'uwiteka usibuke byinshi yagukoreye kubera impamvu yo kutamuvaho ntuzigere wicuza kumenya Yesu inshuti idahemuka ntazigera gutererana ntuzigere wicuza kumenya Yesu inshuti idahemuka
kutera kuterena Usafute hose paru wapiteka Kuna wangiti ya wakoske nisani Kona hini shuti mezi na Yesu Miwajiri jiro Da cosi sani, oh, usafute hose paru kuiserva, kuna wangi njia wakose nisani, kuna hindi shuti meze na Yesu, miwe tiri jio, da cosi sani. Mi wa tiri tiro, mi da cosi sonni.